Muraho neza nshuti zanjye zo kuri Star 204 TV, ikaze yambi. Uyu munsi tugiye kuganira, ariko niba uri mushya kuri iyi channel yacu, banza ukore subscribe kugira ngo ikindi gihe ujye ubasha kubona ibiganiro byacu. Hanyuma nawe usanzwe uri umukunzi wacu, uraza kuduha like ndetse utange comment kugira ngo tubone ukuntu tumenya ko ikiganiro wakibonye, kandi nubikunda ugisharinge bagenzi bawe, ko iki ni ikiganiro cy'ingirakamaro, ni ikiganiro cyiza cyane. Uyu munsi tugiye kuganira ku kibazo cyo kuribwa mu nda mu gihe cy'imihango ku bagore cyangwa se abakobwa. Kubabara mu gihe cy'imihango ni ikibazo abakobwa benshi n'abagore bahura nacyo. Usanga buri wese wahuye nacyo ashakisha uko yakemura akoresheje uburyo butandukanye, ndetse akaba yanarangira mugenzi we uko yabigenje. Muri iki kiganiro rero tugiye kurebera hamwe igitera ubwo buribwe, uko ukwiriye kwitwara, ibyo ukwiriye kurya no kunywa, ndetse n'imiti wakwifashisha mu gihe ubundi buryo bwose bwananiranye. Ubundi se ni iki gitera uburibwe budasanzwe mu gihe cy'imihango? Hano rero hari impamvu zitandukanye zishobora gutuma uribwa uri mu gihe cy'imihango. Impamvu ya mbere, ushobora kuba utarabyara kandi ukuze. Kuba mu muryango wanyu n'ubundi harimo abagira icyo kibazo. Kuba waratangiye kujya mu mihango uri muto cyane, uri nko munsi y'imyaka 11, kuba utaragira imyaka 20, kuba unywa itabi, kuba ufite ukwezi guhindagurika, kuba uva amaraso menshi mu gihe cy'imihango, kuba ufite utubyimba muri nyababyeyi, kuba inkondo y'umura yawe ifunganye cyane ku buryo amaraso asohoka bigoranye, kuba ufite agapira ko mu mura, kuba urwaye indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Ibyo bintu byose tuvuze ni ibintu bishobora gutuma ubabara cyangwa se ukaribwa mu nda mu gihe cy'imihango, nubwo bwose hashobora kuba hari izindi mpamvu zitandukanye wenda tutabashije kuvuga, ariko iz'ingenzi ni izo ngizo. Reka noneho turebere hamwe icyo wakora mu gihe uribwa mu gihe cy'imihango. Ubundi ikintu cya mbere ni ukwirinda stress, ugatuza, kuko igihe cyose ufite uburibwe ugomba kwihangana. Hanyuma ikindi kintu wakora, wafata icupa ugashyiramo amazi ashyushye, icupa rya plastique, ariko ayo mazi ntago azaba ashyushye cyane ku buryo yakotsa. Ni ya mazi ashyushye wumva ko ashyushye ariko nanone akaba atakotsa ngo akwangirize. Hanyuma iryo cupa ukagenda urikoza ku nda, usa n'urimashisha ku nda, mu kiziba cy'inda ndetse no ku mugongo. Ikindi cya kabiri, wafata igitambaro, tuvuge nk'akayesime gatoya, ukagashyira mu mazi ashyushye, noneho ukagakamura buhoro, ugasa n'usigamo utuzi dukeya, ubundi ukagenda nacyo ugikoza ku nda, usa n'ukora massage, haba ku nda, mu kiziba cy'inda nyine hamwe imihango iba irimo kukurira, ndetse no ku mugongo. Ukagenda ukandakanda, ukora ka massage ukoresheje icyo gitambaro gishyushye. Ikindi kintu wakora, ubishoboye wakora siporo. Siporo ishoboka ndetse yagufasha cyane ni siporo yo kwirukanka cyangwa se ukoga. Ikindi kintu ushobora gukora ni ukuryama useguye ibirenge, useguye amaguru ku buryo amaguru asa n'agiye hejuru, cyangwa se ukaryama wahinnye amaguru. Ibyo byose bishobora kugufasha. Iyo ni position yagufasha mu gihe uribwa mu nda mu gihe cy'imihango. Ibi byose ubikoze ntibigufashe, nibwo wakwitabaza imiti cyangwa se ibindi biribwa. Biriya byari ubutabazi bw'ibanze, bwari uburyo wakwifashisha mu gihe nyine bidakabije cyane. Hanyuma rero ukuntu wabigenza, ibiribwa warya cyangwa se ibinyobwa bikagukiza uburibwe cyangwa se bikabigabanya. Reka duhere kuri uru rubuto rwitwa umuneke. Umuneke ubamo vitamine B6, ari nayo ituma umubiri uhangana n'uburibwe. Iyi vitamine B6 ishobora no kuboneka mu ngano,
ingano, mu binyampeke byitwa ingano ariko zidatonoye, kagahu kazo inyuma burya nako kabamo vitamine B6. Uyu muneke rero wagufasha cyane, warya iyo ushaka, iyo wumva ushoboye, hanyuma uburibwe buragabanuka. Ikindi kandi umuneke ubamo potassium ifasha gusohora amazi mu mubiri. Kuyirya rero bigabanya uburibwe bwo mu nda. Reka rero tujye ku biribwa ushobora kurya bikaba byakugabanyiriza uburibwe bwo mu nda. Harimo amakaroni, umugati, amandazi ndetse n'igikoma cy'ingano. Nk'uko twabivuze haruguru, ingano zibamo vitamine B6 igabanya uburibwe. Rero igikoma cy'ingano, ingano ariko nyine zitatunganijwe mu nganda, tuvuge ufashe ingano ukazishesha uko zimeze ubundi ukajya unywa icyo gikoma cyazo, birafasha cyane cyane ku buryo uburibwe cyangwa ukanabwumva buhoro. Icyo ushobora kwifashisha igihe uri mu mihango ni ukurya inanasi. Ikindi ushobora gukoresha seleri, ushaka umutobe ukunywa cyangwa se salade, icyo gihe bizagufasha uburibwe bwo mu nda buzagabanuka. Ikindi ushobora kwifashisha uhangana n'uburibwe bwo mu nda mu gihe cy'imihango harimo kunywa icyayi cy'icyatsi cyangwa iki twita thé vert cyangwa mu cyongereza icyo bita green tea. Ibyo bintu bizagufasha. Ikindi ni ukurya imboga za pinari. Imboga za pinari zirafasha cyane mu gihe uribwa mu gihe cy'imihango. Hanyuma ibyo wakwirinda kurya mu gihe ubabara mu mihango, igihe nyine uri mu mihango kandi kubabaza, dore ibintu ushobora kwirinda. Isukari yakorewe mu nganda. Isukari yakorewe mu nganda si nziza igihe uri mu mihango, dore hari abantu bagera mu mihango usanga barimo kunywa isukari nyinshi, ntabwo ari byiza kuko ikongerera uburibwe. Ikindi ushobora kwirinda ni ikawa. Ni ikawa kuko kafeyine nayo ikongerera uburibwe iyo uri mu gihe cy'imihango. Ibindi bintu ushaka kwirinda ni inzoga. Inzoga iyo ari yo yose mu gihe uri mu mihango rwose kandi iyo mihango ikubabaza ntukayinywe. Ikindi kintu ni umunyu mwinshi. Unabishoboye rwose umunyu wawe wihorera mu gihe uri kuribwa kandi uri mu mihango, umunyu nawo wongera uburibwe. Dore noneho niba ibi byose ukoresheje bikananirana ukumva rwose kwihangana biranze, reka nkurangire imiti yo kwa muganga ushobora gukoresha. Ukayikoresha ariko mu gihe uburibwe budakabije cyane. Hari abantu baribwa cyane ku rwego rwo hejuru, ariko hari n'igihe biba bikurya buhoro, wenda ukaba wakoresheje ibi byose tukurangiye haruguru bikanga. Reka nkubwire imiti yo kwa muganga ushobora kwifashisha. Ushobora kwifashisha paracetamol cyangwa se ukanywa eferariga cyangwa se ukanywa panadol. Iyi ni imiti iboneka muri farumasi mu gihe ubabara mu mihango ariko bidakabije cyane. Hanyuma rero iyi miti iramutse itagufashije ariko ukaba utagira ikibazo cy'igifu, reka nkurangire indi miti ushobora gukoresha. Ni ukuvuga ngo iyo haruguru nkubwiye mbere yanze kugufasha, hanyuma ngiye kukubwira indi miti ushobora kwifashisha ariko igihe nta gifu urwara, kuko hari imiti myinshi ushobora kunywa usanzwe urwara igifu nayo ikakongerera uburibwe, noneho ukaribwa n'imihango ukaribwa n'igifu, urumva biba bibaye uruvange. Muri iyo miti rero ushobora gukoresha igihe nta gifu urwara habamo ibuprofene. Ibuprofene ushobora kuyikoresha mu gihe nta gifu urwara. Ushobora gukoresha kandi na profene. Ushobora gukoresha undi muti witwa diclofenac. Ushobora gukoresha undi muti witwa indomethacine. Iyi yose ni imiti iboneka muri farumasi ariko ukayikoresha igihe nta gifu, nta burwayi bw'igifu ugira. Hanyuma rero niba ugira uburwayi bw'igifu wakoresha iyi miti nanone ngiye kukubwira yo kwa muganga. Igihe ariko biriya byose nakubwiye mbere byananiranye kandi ukaba ugira ikibazo cy'igifu, wakoresha iyi miti ngiye kukubwira. Wakoresha umuti witwa betafine, ugakoresha mefutari cyangwa se ugakoresha sipasifone. Iyi ni imiti iboneka muri farumasi
ushobora gukoresha igihe ubabara mu mihango, ariko kandi ukaba unagira uburwayi bw'igifu. Iriya miti niyo wakoresha. Iyo miti yose tuvuze itagize ikigufasha wajya kwa muganga, kuko iki kibazo cyaba kimaze gukomera, kandi ari imihango yonyine gusa ushobora gusaba muganga akakwandikira iyi miti ikurikira ngiye kukubwira. Harimo umuti witwa kodeyine, hakaba umuti witwa meperine, hakabamo undi muti witwa oxycodone cyangwa se tramadol. Iyi ni imiti muri farumasi badashobora kuguha ko ni imiti ikomeye y'uburibwe, ni ngombwa ko uba wayandikiwe na muganga. Nta muganga ushobora kuyiguha muri farumasi uramutse utajyanye urupapuro rwa muganga cyangwa se icyo twita ordinance. Iyo miti ni imiti ikomeye, ni imiti nyine ihabwa wa murwayi ufite uburibwe hejuru. Ntabwo muganga wo kuri farumasi yapfa kuyiguha uramutse utamweretse urupapuro. Ikindi rero wamenya, uramutse uzi neza igihe ugira mu mihango, tuvuge nka mbere y'iminsi 2 ukaba watangiye kubona ibimenyetso, wakwifashisha ibinini bya ibuprofene. Habura iminsi 2 ngo ujye mu mihango, hari ukuntu umuntu atangira kumva ibimenyetso ukavuga ati ibyo byose ngiye kujya muri rege, cyangwa se iyo ugira ukwezi kudahindagurika uba ubizi, yewe n'itariki uba uyizi, kuko urabibara ukamenya ngo nagiye mu mihango igihe iki n'iki, hanyuma izagaruka igihe iki n'iki. Aha ni kuri wa muntu ugira ukwezi kudahindagurika. Rero ukimara kubona ko uri hafi kujya mu mihango, mbere y'iminsi 2 tangira ufata ibinini bya ibuprofene, niyo haba nta kantu kari kukurya. Icyo gihe uzaba umeze nk'umuntu urimo kwitera ikinya, imihango izaza isangemo wa muti wa ibuprofene, bihangane, ntabwo uzaribwa. Ikindi kandi nababwira, iyi miti yose twavuze nta kibazo ishobora kugutera, nko gutinda kubyara cyangwa se gutinda gusama, ntabwo ishobora kugutera ubugumba. Ni imiti yagenewe kugabanya uburibwe gusa, ntaho ihuriye n'imisemburo ituma umuntu atwita. Rero ntuzagire ubwoba bwo kuyikoresha, ni imiti yagenewe kugabanya uburibwe gusa, nta kindi kintu kirimo, ku buryo wenda ushobora gutinya kuyikoresha uvuga uti se none nayikoresha sinzabyare, sinzasame cyangwa nkazatinda kubyara. Ntaho bihuriye rwose, iyi ni imiti igabanya uburibwe, ntaho ihuriye n'imisemburo yo gusama. Rero turacyakomeza kukubwira ngo niba ari ubwa mbere ubanye natwe, kora subscribe, ndetse niba wakunze ibiganiro byacu ubisharinge bagenzi bawe, kuko iki kibazo cyo kuribwa mu nda abagore n'abakobwa benshi baragifite. Mwakoze cyane rero, Imana ibahe umugisha, naho ubutaha nakagaruka tuzakomeza tubashakire ibintu byiza by'ingenzi kugira ngo namwe mukomeze mugubwe neza. Imana ibahe umugisha, bye bye bye.